Mbabaje ndababaye ndababaye nari mbibonye nonaha hari umuntu warumpamagaye yego arambwira ati se uyu si ahita nyoherereza link ngo Diane yabyaranye na Pastor Théogène nita ndamuhakanira ndamubwira ati reka reka ntabwo babyaranye se umuntu wamubyariye ndamubwira ati ndamuzi kuko bari bazi ko muzi bihagije urumva ejo bundi n'ubiyo nda atwite yayishyize ku musore ucuruza inaha akagugu mu Kiyovu reka reka iriya nda ayishyira ku musore ucuruza inaha kantine iriya ari kuvuga ngo afite inda y'amezi atandatu Pastor Théogène yasize amuteye ntabwo iriya Théogène yafungishije umusore ayimubeshyira uwo musore afite ubukwe kuko bakundanye bimwe Diane ameze nk'umuntu ufite akabazo aragenda aramurega ku murenge ngongo yamushwanyure ishati yo kwibuka ngo yamuteye inda ibintu byinshi amubeshyera birangira umuhungu amwishyuye amafaranga 250,000 kugira amufunguze umusore yakoze ubukwe ejo bundi bamwita Daya Diodoni yari yashyize kuri iyo nda iyo ni inkuru isanzwe ubundi ushaka amakuru ye wazana ubita mu Kiyovu hano ku rusengero rw'abameto ukavuga izina Diane n'umuntu arazwi nyine ntabwo ni indaya pe sinjye guca hirya sinjye guca hino n'ubu tuvugana iyo ndatwite yayishyize kuri uwo musore n'ubundi wamubyaje umwana wa mbere y'amafaranga wamubyaje umwana wa mbere y'amafaranga 250,000 umusore yamuhaye amubeshyira ngo yamuteye inda yahise yafata ayagira igishoro muri ya busheri y'uwo musore ubu niho yiriwe namukanya ndatambutse nimugoroba muni ahorayo niho aba yicaye buri munsi nimugoroba muri iyo busheri gusa ndabibonye gusa ndatambutse numva ndabibonye mbibonye none ahantu numva ndababaye nshaka iyi nimero ndavuga ati Imana imbabarire rwose bareke gutesha asi umutwe uriya mwana suwe umwana we n'urukara afite imyaka 3 karakana k'inzobe se ari kugaragaza ngo nake habe afite umwana w'urukara nasi karakana k'inzobe nakandi karakana ntago mbese nta nubwo ari no muri karitsiye ni umwana utazwi kuko nahabe uwo mwana ntahari uwo mwana kuko yamuteye uwo musore ahita amufata amujyana iwabo mu majyepfo nibiba ngombwa njye uzambwira umpamagare uhuze na mushiki w'uwo mugabo wamubyariye umwana wa mbere ahantu acuruza mu karesitora we umwijijisheho umuganirize ati se amakuru ya gogo ya wa mwana wa gogo wa munezero yabyaranye na Diane wumva amakuru aguhereza kuri uwo mwana uvuga ngo uyu Diane n'ubundi asanzwe yicuruza ya yicuruza yari aricuruza rwose n'ibintu bizwi ku muhanda hose ikagugu nshuti yanjye njye ndamuzi bihagije njye ndumumama njye ndubatse njye ndubatse mfite umugabo mfite urugo ariko ndabibonye numva ndababaye ndavuga ati koko gushinyagura biracyabaho Diane nta munsi n'umwe njye n'umunsi pasteur apfa yarampamagaye nagiye yo ngiye kumureba ngiye kumureba nyereka amafoto ya tishati pasteri ni inshuti ngo hari umuhungu yanyeretse njya mbona usanzwe muri ba bahunga rero ngo ni inshuti yanjye ngo yampamagaye ngeyo ajyayo nk'ibisanzwe nk'ugiye gutabara yambaye n'umupira w'umweru nk'ugiye gutabara anyereka amafoto ati narabaye gusa njye ntunguwe no kubona amafoto hanze ngo yabyaranye na Theo kweri ngo yabyaranye na Theo ngo Theo ngo umwana wa mbere ngo afite imyaka 5 niko avuga akavuga ayo nta myaka 5 umwana we yitwa Munezero Gogo afite imyaka 3 ni umwana utazi no kuvuga yamutaye kuri se na po ku muhanda ibyo ni ibintu biza mu mujugunyira ku muhanda yego naho akodesha ubunaha kugeza mu gipangu uwo mwana nta uhari n'iyo nda nyirayo yirera arahari n'uwo musore wa mbere wamuteye inda n'ubundi niwe yayishyize hirya kabiri wavuga ko ngo wamuteye inda ya mbere ari Pastor Théogène n'iya kabiri ari Pastor Théogène umva pa
ntago ari byo ni ibinyoma byuzuye ni ibinyoma sinzi uko nabyita biriya bintu noneho njye numvise mbabaye nanze kugira ikintu ntangaza muri comment atambona kuko ndamuzi bihagije cyane bihagije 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 mbere ya COVID 2018 Diane nibwo muzi ataranabyara noneho na rimwe Atara Emily Dizwit atarabyara n'iri na rimwe Diane iriya ndayibyaye muri COVID umwana wa mbere yamubyaye muri corona yamubyaye muri corona aba hantu kagugu haba hamwe haba hari abantu benshi bari gutega ku muhanda b'indaya Yego. abo nibo bundi baguha amakuru yiwe neza uhageze yuwo Diane uri kubeshya ngo yabyaranye na Tom bakahita baguha amakuru neza y'uwo babyaranye n'uwo munezero urabya ako kana ke afite n'uwo papa we barasa photocopy Reka n'uwo musore nta no guhakana afite kuko umwana n'ubundi niwe umurera amureresha iwabo niwe wohereza ayo mafaranga y'amata iwabo kuko iwabo niho ari kwa nyirakuru na Diane ntamuheruka aheruka umwana afite umwaka umwe n'igice kuko nibwo yamutaye kuri papa we None se kuba Diane yavuga ngo yabyaranye na Pastor Théogène ubwo ni inyungu yaba abifitemo Diane sinzi ukuntu ameze njyewe nabyita ko ari nko gushaka ubufasha kuko ububona ntahari yavugisha ukuri yavugisha ukuri akavuga ati nkeneye ubufasha ariko akareka kwitwaza ngo Pastor Théogène nizandamu z'abantu ibyo bintu kuki atabivuze Pastor Théogène akiriho Yego. ibyo ni ibintu abonye kuba yavuga kubera ko wenda abonye ko erega burya hari igihe umuntu akurikirana hiti y'umuntu noneho sinzi ibyo nabonye ngo ushaka gufasha ngo umurungi Diane cyabikoze yongwe nawe yancumuje Imana inambabarire nukuri Imana imbabarire iyari imbabarire oya biriya bintu ni ibinyoma nshuti yanjye pa ntabwo nkuzi Yego. ariko biriya bintu ni ibinyoma biriya bintu byibatakariza umwanya njye nakubwiye ngo niba ushaka amakuru yuzuye wakira kiganiro mutarinze gutesha asi umutwe uzaze ikagugwa aho honyine kwa gatanu zawe kagugwa munsi ya sitasiyo kagugwa munsi ya sitasiyo njye hahandi mu kajagari mu kajagari munsi ya sitasiyo haba hari abakobwa benshi nijoro mu kiyovu cy'abakene ye we aravuga ngo Pastor Théogène ngo niwe wishyuraga inzu nukuri ko iyo mu ijoro nakurahiriye ugeze nuba hari kwa nyiri ibyondo ukababaza ngo iyi nzu y'umukobwa ba Modiane ninde uyishyura yego Pastor Théogène nta n'umuntu wigeze umubona muri iyi karitsiye iwa nta n'uwo nigeze mbona nshuti yanjye umwana w'uwo muhungu nabikubwiye ngo yitwa Munezero Gogo ni umwana w'urukara pire fotokopi na papa we nta mwana w'inzobe agira n'iyo ndatwite ni ya Munezero kuko njye nibishaka uzambwire nguhamagare uri kagugu ndi kagugu mpagarare neza nkucu mubwire ati singuriya Dani yicaye muri busheri n'ura musore n'umugabo we aho bicaranye ubu mu gitondo arabyuka agatekera uwo musore akaba yajyana ibiryo akaba ariho yirirwa Yego. kuko n'ubundi bameze nk'aho babana bameze nk'aho babana mu rugo uwo nguwo yashingiye busheri nawe babyaranye umwana wa mbere niwe babyaranye umwana wa mbere n'uwo nguwo atwite n'uwiwe n'uwe n'uwa Munezero kugeza kuri gisaha kuko n'ubundi Munezero ameze nk'ugize ute nk'uwa mucyuye kuko Diane arateka akagemura ibiryo iyo busheraho aba yicaye Diane ko ari kubeshya ngo yabyaranye na Theo ti wa Diane wa mushuti wawe umwe bamuzeho ko akunda kwambara ibintu by'ibibuno none se undi none ahubwo njye ndi kumva binshana nani ari kwibaza ko Pastor Théogène ko tumuzi nk'umuntu nibura wubaha Imana ubu yakora icyaha cyo kubyara hanze koko ntabwo bishoboka wenda byaba ariko njyewe ntabwo oya ntabwo injura mukobwa Diane n'ibinyoma nasabe support mu bundi buryo reka reke kwitwaza Pastor Théogène kubera ko yabonye ko abantu ku mbuga nkoranyambaga bamufasha bihagije wenda nawe wabona ariyo support akeneye akaba ari kuvuga ati rwose abafashaga Pastor Théogène buriya nanjye bazajya bamfasha nanjye bazajya bamfasha kara kana se k'inzobe gasa n'abana ba Pastor Théogène buriya yaragakuye kariya kana ubwo ni ibintu nanjye byanyobeye kuko Diane uriya mwana nagaruwe nshuti yanjye
mane yanjye ntabwo ari uwe nabisinyira najya no ku murenge kuko abyara nari impari ati umwana nararebaga kuko ya naha namye nanjye niho nakuriye nari nize inaha naje kwa naje kuba Kigali demiri 2017 je ku ishuri mukuru wanjye aratuye batsinda yego noneho biza kurangira ndangije kwiga 2018 njya kuba manager w'akabari ikagugu ahantu bitaga mu makara Diane mpamumenyera ari gutera abakobwa b'impanga bari bari muri ako kabari bari abaseriveri bacu bari kumwe ngo n'umusari bakundanaga Diane afite icyuma agiye kubatera reka yaransanze kuri kontwari arambwira ati bari abakobwa bantwaye umugabo ngiye kubica numva njye sinari gutuma intambara ziba ahantu ndeba mpita nkebura aba bakobwa bakiriya turi abakobwa afite icyuma mu mwirinde bahita bahamagara polisi Diane icyo gihe bamujyanye kagugu amara y'iminsi itatu arataha yego Diane ni ndayizwe urumva ntangira kumumenya gutyo birangira akabari twe karangiye katagikora ibintu bya covid bijemo turatatana subira kwibira kwa mukuru wanjye Diane twongera guhura ikagugu nk'umuntu wigeze twigeze tumenyana yego tuza guhura ikagugu noneho njyewe ndi gukora akazi k'ubukirina ku gishushu ntego ndamubwira ati njyewe mba hano hafi kwa ba Minyone niho nkuye kubera kurumva nizo nzira zajyaga kukazaho nakoraga nkomeza kumumenya gutyo ariko yari ikirara yari indaya yarategaga amanwa nijoro nta muntu utamuzi pe nta muntu utamuzi nta muntu utamuzi ni ikirara mana yanjye nuko atari ibintu nakirirwa njyamo njyewe nkumva bari bufashe kuko umutekano wanjye kuko ntamuzi Ndiye kuba akona rinze, rero rinze pasta Theogene kuva kera. Muzi nk'umukozi w'Imana ufasha imbabare, ufasha abapfakazi, ufasha abana babyaye batuje imyaka. None umuntu akaza agata aza gusenya izina ry'umuntu yubatse n'ubwo se yapfuye ariko adacyafite umuryango ugomba. Nuri agahita aza aje gusenya umuryango avuga ati rwose twarabyaranye. Diana byara yaratesekaye aba mu nzu ya chambrete andamusura ambwira ngo papa w'umwana ni umwishyurira binarangira icyo gihe njyewe ndaguha situation zose za Diana amaze guta hose umwana yahise abura ubwishyu kuko ise niwe wa mugabo niwe wamwishyuriraga inzu ya 15 hari ahaba indaya nyinshi inzu umugabo arayihagarika Diana baranamukingira na nyiri ibyondo wamukotishaga uzambwire nawe nzaguhuza nawe azaguha amakuru ya Diana yose nzaguhuza niwe nyiri ibyondo we wa mbere birangira Diana agiye mu kimina na by'ibikoresho bye barabifatira aho ngaho mu kimina kidaya yego birangira torongeye aragenda aza kugaruka nyuma abonye ubwishyu arishyura bya bikoresho byari bibitse bimwe kwa nyiri ibyondo birindi bibitse mu bisi ndaya nyine yarafite amafaranga akomeza nyine kugenda kodesha kugenda kodesha ubu tuvugane nge ntuye hafi ye kandi nkubwira ngo ejo nge nagiye kumusura kara gakanzu k'igitenge yambaye yaratwanitse ari udukanzu tubiri n'agasengeri k'umutuku none se ibyo avuga ngo pasa Theogene ngo niwe wagaburiraga umwana yapakiraga imodoka akamuzanira ibyo kurya akabishyurira inzu ibyo byo hari icyo biziho mburi mfura yanjye nina niwe mwana ngira ndamurahiye nta kigeze kiba Diane nta muntu wigeze umusapotinga muri ubwo buzima uretse uwo mugabo bita Munezero kugeza n'ubu bakiri kumwe ari nawe babyaranye umwana wa mbere n'uwo wa kabiri atwite akaba ari uwo mugabo Munezero uwo wa kabiri atwite niwe ubari kumwe none se uwo ngo wegeze umbwira yavuze ko nimba yaramusambanyije bakamufunga harya niwe mbuwo Munezero oya hari undi mutipe afite boutique urumva ngo bahuriye mu kabari uwo musore ni inshuti yanjye nawe n'uwi wacu n'uwi cyangugu ngo bahuriye mu kabari Diane nyine ni umuntu umeze nk'umuntu utuzi ashobora kuza akikwirura nko ku bantu ugasanga ari guteza mutiyaje ndabizi bamenyana gutyo bamenyanye gutyo batangira kujya baryamana bashumikana bakaryamana uwo muhungu akajya kwa Diane aho yabaga uwo
umusore akavayo ariko umusore nyine urumva ari umusore wiyubashye na naho nabwo ari ku rwego rumwe na Diane. Diane ni indayizwe. Uwo musore yari mu kwa kane yateye ivi kuri Saint Valentin. Yego. Igihe Diane aranasara arasakuza ngo iriya ngura muhungu ngo yazaga mu buriri bwanjye akaryama nkamutukira nkamugaburira atabashe isabana. Arangije urumva ngende byose ndabikubwira nk'inshuti ye pe kuko igipangu yabagamo. Yego. Njyewe mfite musaza wanjye w'umupasiteri bita Namahoro David. Yego. Bari baturanya akajya ambwira ati ufite musaza wawe witonda tumwita pasiteri muri karitsiye. Urumva nacaga kwa Diane wenda nka promuhamagaye ambwira ati zanira nk'utuntu mu rugo nkamushyira. Diane nkamubona gutyo birangira akomeza guteza ngo tiyaje mu gipangu bamwapfuyave. Wamaye priyave Diane agenda atangira kumwikuraho kumwikuraho kuko n'ubundi Diane ngo yumvaga ashaka imishyikirano irenze ariko uwo musore icyo yashakaga yari yarakibonye. Uwo musore akajya avuga ati njyewe uyu mukobwa nta kintu ndi bumumarire. Urumva yari yarasohoye n'amatariki y'ubukwe n'umurenge. Iwaho umusore babijyamo n'uwo mukobwa ngo Diane yarambwiye ati njye nahaye dayi imbabazi kubera uriya mugore we uriya mukobwa afite witonda wari uri kurira amarira menshi ku murenge. Diane ahita asaba ko yamuha nyine indishyi akababaza. Uwo musore $2,250 n'ubu daya ugiye muri telefone ye uhita usangamo umurungi Diane ampaye imbabazi ibintu byose bandikiranye ku murenge. Muri iyo telefone ubikeke wabibona rwose wenda n'ubwo utari inshuti ishobora kubikora njye nkabyoherereza kuri WhatsApp kugira nzabiguhe ubirebe neza ku rupapuro Diane yari yanditse. Hama noneho urumva Diane yahise ambwira ati amafaranga nayo yafashe 2,500 nitanyaha munezero. Ndavuga ati n'ubundi yanteye inda reka y'amafaranga ayishyire mu nyamage yunguka anyishyurire inzu. N'ubu ugeze ahaba bakubwira uwishyura inzu aravuga ngo pasa toje ngo nayo wishyuraga inzu. N'ukuri ko iyo mu ijoro nakurahiriye ugeze n'uba hari kwa nyiri ibyondo ukababaza ngo iyi nzu uyu mukobwa abamo Diane inzu yishyura. Pasta Theogene nta n'umuntu wigeze umubona muri iyi karitsiye iwa nta n'uwo nigeze mbona nshuti yanjye nta n'ubwo nigeze nanamubonana nawe ntiyigeze anambwira ati mu bantu twanakomunikanye na pasiteri arimo. Ibyo ntibyabaye. Yesu byose ari kuvuga n'ubu ni ibinyoma. Nuko shaka sinzi abantu bari kumubwira nabi nkumva nanjye nakongeramo pe. Uzi ko ntari nzi ko umuntu ashobora kuza agahimba ibintu nka biriya. Niyo mpamvu basigaye bavuga ngo YouTube cyane isigaye ibeshya cyane. Basigaye baza barwiye. Kuko hari abantu bayijyaho nyine ugasanga barabeshya ugasanga bimwe na rimwe ugasanga abantu baravuze ngo uyu muntu aba ari kwishakira amafaranga. Kandi ari uku kubeshyira ahubwo bitewe n'umuntu uwo ari we wazanye ibyo bintu kandi kuko ntiwareka kwakira ikiganiro cy'umuntu. Ni business twese turabizi ko aba ari business kandi wowe ubifata nk'ukuri. Njyewe nkurikije ukuntu numvaga bivuga nanjye ntabwo nemeraga kuri ukuri kuri amugore. Ikindi ukurikirana ikiganiro cye na Yongwe neza harimo ubucakura ubunyanga asubiramo abeshya ngo bamenye none uku ni ukurikiza amakuru y'uwo mwana afite urasanga afite imyaka iyo ibiri. Kandi umwana w'uwo muhungu nabikubwiye ngo yitwa Munezero Gogo ni umwana w'urukara pire fotokopi na papa we. Nta mwana w'inzoba agira n'iyo ndatwite ni ya Munezero kuko njye nibishaka uzambwire ngo uhamagare urikagugu mpagarare neza nkucu mubwire ati singuriya Diane yicaye muri busheri n'uriya musore n'umugabo we aho bicaranye. Ubu mu gitondo arabyuka agatekera uwo musore akaba ari yajyana ibiryo akaba ariho yirirwa kuko n'ubundi bameze nk'aho babana. Bameze nk'aho babana mu rugo. Uwo nguwo yashingiye busheri nawe babyaranye umwana wa mbere. Niwe babyaranye umwana wa mbere. Nuwo ngo warwite n'uwiwe. Nuwe n'uwa Munezero kugeza kuri iyi saha kuko n'ubundi Munezero ameze nk'ugize ute nk'uwamucyuye kuko Diane arateka akagemura ibiryo iyo busheraho aba yicaye. Yesu we. Uzi neza uriya muntu wabyariye Diane ndamubwira ati ndabizi neza. Nijaki uguhamagaye? Nijaki? Ni umuntu wampamagaye ahita nanyoherereza iyo linki.
yamamagaye mu kanya narindi muri salo kidiya niko ari kubeshya ngo yabyaranye na Theo ti wa mudiyane wa mushuti wawe ngo umwe bamuzoko akunda kwambara ibintu by'ibibuno yasambira ati mujya wambara ikibuno kuko umuntu icyo gihe ari kuri bonane turi ahantu twasohotse n'umugabo wanjye ari kuri kontwari umuntu atwegera aratubwira ati navuga ko bona nyine amabuno ye atareshya ati yambaye ibyanyu mu byacu we rero kubera ako kantu yamubonye ahita ambwira ati nahise mvuga ni kuko nanjye mfite muri nanjye twe ndanambwira ati Diane wacu cyangwa ati Diane uwo muturanye kavuko ahita anyoherereza iyo link no kuri WhatsApp mbwire nge nabikwereka we ni uyima iyo link mpita nyifungura nsanga niyongwe ameje hasi mpita mbona n'ubundi nanone ndavuga ati kumbo n'ibi bintu byabaye hatari nibwo gufata nimero yawe kuko kuri yongwe nabonye ngo gufasha umurongo Diane mbura nimero ye ndavuga ati se bikoze iyi sigeza hari se none se buriya intego yaba afite uriya mugore ubona ari iyihe Diane papa siye ubona ni ugusebya umukozi w'Imana nta yindi wenda no kugira ngo abantu bafashaga Pastor Theogene nawe bamufashe no kugira ngo we ari kwishakira ubufasha nyine ni indonke nabanje kubikubwira ndakubwira atari kwisha ameze nk'uwishakira indonke kuri ubu nawe ubona yari hebye yego kuri ubu ubona nawe yari hebye nta hari ari gutya nyine zese ubona ubuzima budafatika ari ukububeshya muri Kigali no gushakisha ubundi akagenda asebya abagabo b'abantu akagenda asebya abagabo b'abantu gusa njye birantunguye uburyo avuze Theo seriye ni ukuri kuyo mu ijuru avuze seriye ni ibiki koko iyo ndashaka kuzaza akavuga ubundi aya makuru nkayafata neza muri kuri Theo ya sitasiyo bita Mount Meru nugera kuri Mount Meru ntuzatambike ujya mu Kiyovu uzayitambikemo hasi umera nk'uri gusubira n'ubundi epfugane epfo ku ivuriro ariko uciye mu hantu mu gakorodoro inyuma yayo munsi yayo uzahagere nko mu masaha ndahabona harando nantu kwizi gukora inkuru y'umugabo ari wese umugore uwo amunize amunize ndahinduka mu minsi mikuru witwaga Glace urumva ko njye byose mbizi amunigiye mu nzu umugabo akamusanga ngo yambaye ubusarama asanga ari gutumuka hariya rero muhari uhageze ni naho yari atuye n'icyo gihe niho Diane yari atuye icyo gihe bari ku mukobwa yabagamo hariya mwako n'akazu yari atuyemo bazaza kukwereka agashapure nabwira ati Diane uzwi aba baramuzi Diane ni nk'umusazi uvuze iryo zina Diane bazakubwira ati umwe w'umusazi bazahita bamukubwira amakuru ndabazi nabona ibanga n'icyo bibagiwe reka ni ukuri ku Imana ibanga nicyo bibagiwe uzamenya amakuru aho nuhava wongere ufate wigore wongere use n'umanuka gake umanuka mu gasantere ko ikagugu mu Kiyovu uzabaza ati ku rusengero rw'abameto uzahagera uzasa ku rusengero rw'abameto ni hafi aho nyine ni hafi ya hariya nta minota cumi n'itanu ni ku rusengero rwa Minyoni urahazi ntabwo uburagera ntutambike ujya kwa Minyoni ahubwo utambike usa n'uri kujya mu Kiyovu ahantu bita ku kabari ko kuri Arsenal ubundi Diane ni hatuye aho hafi kw'ako kabari ku biro by'umudugudu wa Kabuhunde wegeye imbere mu gasantere gahari ibyo bintu byabaye n'ubu ntiyemerewe kuhaca kubera yafungishije uwo musore witwa Dayi kuko yahaciye abantu bose bamuha urw'amenyo yahinduye inzira nyine kubera abamuziho ubucakura ewana nawe ukabaza amakuru ya Diane ukagenda uyabaza abantu kuko nyine ukabaza nk'umuntu w'umudije we yayaguha yose ukorera hande kuri ako kabari k'umuntu uzi k'uwo musore wita Dayi we yaguha amakuru yose yimbitse kuko uwo musore yabanaga na Dayi sha umva gusa birababaje inshuti yanjye birababaje kandi ndababaye oya wivuga wigira icyo utangaza nshuti yanjye abantu batakumva nabi hari ubona niho mbonye yavuze ati uyu mukobwa ndamuzi ni indaya mbi itega n'inkunguzi aho ndavuze ati wowe uba wahawe twabijyanamo neza uriya mukobwa ni inkunguzi wanamugana none se arifuza mu migabane y'uriya mugore wenda nawe bamushyiremo bajye bamufasha ubundi aje kubivuga kuri sosho media n'umurere noneho sinzi umuntu wavuze atese kuki atageze ku rwibutso ako kana kazane gase
yaravunitse kandi se yarasanzwe amufasha irusororo uwo mwana kujya atahamugejeje ko yabonaga abandi bari kuvuga atabana bana ubu nibwo yibutse kujya yagaragaza umwana uwo mwana iyo mujyana aba akamwerekana ati umwana Ase, uwe umuzi neza koko. Koko uriya mwana agaragaza w'inzuri. Avuga ko uriya mwana yanditse kuri pasta tuje umujyanye mu bitaro bya Muhima. Ndeje kugura umugore. Yego. Uriya mwana ngo ni pasta tuje n'amwisizi na mwana aramwise keza. Kuko tuzi bijyana agiye akora byose na byumva. Nu, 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 Nu uitați să vă abonați la canalul meu, să vă abonați la canalul meu, să vă abonați la canalul meu, să vă abonați la Mamagaye nijoro ndabona saa sita z'ijoro zigeze niyo mpamvu ntangiye kugira ibitotsi ariko ntari nukuvuga ngo uriya mugore Diane mu rugi nk'uko bivuga ni inshuti y'umwe mu bana Pastor Théogène yareze yareze ni umwe mu nshuti none umusore umeze nk'inzu ko namukurangira ariko ni umusore wakunze kugaragara yaragaragaye cyane apana wa wundi wagiye muri Canada n'undi musore usa n'ubyibushyemo ubyibushye no mu maso ubona ufite utuntu nyine ufite ubwanwa ubona umeze nk'ufite nyine impunzi watebuye mugufi ubona ucecetse umeze nk'ufite amaso manini n'ejo bundi namubonye nyabugogo ahetse baga ameze nk'umuntu uri guteka uwo musore wari uri kumwe na Diane niwe uziranye na Diane ntabwo niwe uziranye na Diane cyane ahubwo ashobora kuba ahubwo umwana ari we wamwoheje njye niko mbikeka ari we wamwoheje kugira ngo barebe ko bawe umukoshe Bayasangire. Baya, ni mwugo buryo nge nabiketse.